Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Yakunze radio inkingi basubije muri kumwe na Musabye Imana Gaspar. Turi kwa mbere ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa kane muri 2023. Ndabasuhuje ni kwa mbere tugiye kurebera hamwe amakuru yaranze icyumweru gishize cyo kuva ku itariki ya 10 kugeza ejo ku cyumweru ku itariki ya 16. Nabatindiye reka dutangire inkuru yavuzwe muri cyumweru igikomeje no kuvugwa n'uruzinduko Perezida Kagame arimo agirira mu gihugu cya Benin. Urwo ruzinduko rwavuzweho byinshi turageza gusesengura turebe icyo ruhatse. Reka aricyo duheraho mbere kugira kuzindi ngingo. Iyo nkuru y'uruzinduko rwa Perezida Kagame muri Benin tuyibona muri ikimakuru cya Radio France International, aho kivuga ko u Rwanda na Benin bigiye gushyira umubano wabyo ku bufatanye bwa gisirikare. Murabona wicaye Perezida Kagame, Patrice Talon na ministre w'abanyi n'amahanga Vincent Biruta, Dr. Vincent Biruta. Aha ngaha murabona presidence yo muri Benin ivuga ko Perezida Kagame yageze muri mu ngoro yitwa La Marina, akaba rero yaragezeyo mu rwego rw'umubano uri hagati y'u Rwanda na Benin, hanyuma akakirwa na perezida wa Benin Patrice Talon, hanyuma bagakurikiraho nyine baganira. Ndagira ngo mbereke iyi video niyo kuri iyi nkuru ya Radio France International, aho berekana Kagame ageze ku mukeka utukura iyo bita tapis rouge bashyiraho iyo abaperezida bageze mu bindi bihugu bari gusura. Ubu bufatanye bw'u Rwanda na Benin nibwo ibinyamakuru byinshi byakomeje gushyira imbere. Murabona n'ikinyamakuru Le Figaro kiravuga ko b'abayisilamu bitwaje imirwanisho, baravuga ko u Rwanda rugiye gushyigikira ingabo za Benin kurwanya uriya mutwe wa gisirikare. Ndetse n'iki kinyamakuru cya TV5 nabyo niryo gisubiramo, kiravuga ko u Rwanda rwemeye ko rugiye gushyigikira mu bya gisirikare igihugu cya Benin kugira ngo bashobore kurwanya bariya abayisilamu bitwaje intwaro. Ariko ntabyara ngo dembere ko Perezida Kagame agera hariya muri Benin ntihabuze abantu bavuga ko urwo rugendo batumva impamvu yarwo. Aha rero turabibona muri media Benin: critique sur la visite d'état de Kagame au Benin, il n'est pas l'élève ou l'apprenti de quelqu'un, a répondu Fred Leandre Kungwajedi. Uyu ni umuvugizi wa leta ya Benin arimo aravuga ati perezida wacu ntabwo ari umuntu ujya mu rwiganwa, ntabwo ari umunyeshuri cyangwa se undi muntu ugiye kwigira ku bandi. Nibyo rero urumva ko hagomba kuba harimo abantu bavuga bati harya Perezida Kagame aza hano kugira ngo aratwigisha iki bintu nk'ibyo. Aravuga rero bati umunyamabanga wa leta wungirije akaba ari nawe muvugizi wa leta Monsieur Wilfred Leandre Kungwajedi ngo ntabwo yemeye ko ibintu bisa n'amagambo adafite icyo avuze, ngo ko perezida wabo ngo bazi ku myaka 2023-2024 ngo bazi ko ari umugabo mbese ngo uhorana ijambo rifatika, umuntu ufite icyerekezo nk'uko bajya babivuga, umuntu ufite icyo ashaka kugeraho. Ngo ntabwo rero ari umunyeshuri cyangwa undi wigira ku bandi. Ibyo ngibyo nyine nibyo uriya muvugizi wa leta yavuze, urumva nyine ko bari babajumbye bikwasa ahantu. Hanyuma aravuga ngo Benin ni igihugu kidashaka kugira uwo kigana mu mibereho yacyo. Murumva rero ko niwe muvugizi wa leta yaragombye kujya kubeshyuza nuko hari ikintu cyari cyatangajwe kinenga ruriya ruzinduko n'ukuntu Benin irimo isa n'iyihoma ku Rwanda, kandi ubundi Benin aricyo gihugu gisa naho gikomeye ndetse kinakize kurusha n'u Rwanda. Muri inkuru cy'uyu mugabo yahishuye nuko aravuga ngo nyuma ngo hirya y'amasezerano ari hagati y'u Rwanda na Benin arimo ibintu byo kugurana abakozi b'inararibonye bazi ibintu bya tekinike. Aravuga ko u Rwanda ngo rufite abakozi bane muri Benin, donc la présence de 4 Rwandais qui occupent des postes de responsabilité. Aravuga ati Benin ifite abakozi bane b'u Rwanda rwayihaye bafite imyanya yo hejuru. Aravuga ati Rokadora ni Peteroka. Aha ngaha ni cya kigo gishinzwe gutanga amarangamuntu cyahawe uriya mugabo witwa Nyamurinda. Inkuru icukumbuye kuri uru rugendo rwa Perezida Kagame muri Benin tuyisoma mu kinyamakuru cya BBC.
BBC gahuza niyo yibaza ati kubera iki Kagame agiye uburengerazuba gusura Benin na Guinea yamuze ko nava muri Benin azajya muri Guinea. Iki kinyamakuru rero kirabivumuza gifite uko cyabibonye kiravuga kiti kuva kuri wa gatanu Perezida Kagame aratangira uruzinduko rw'akazi mu burengerazuba bwa Afurika muri Benin nyuma na Guinea ngo hari abakwibaza impamvu agiye muri ibyo bihugu ariko ubutegetsi na diplomasi bigira impamvu nyinshi z'amahitamo runaka n'igihe cyayo. Iki kinyamakuru kiratwereka ko Perezida Kagame azakora urugendo ruri muravuna kuva hano mu Rwanda ukagenda ngo ni ibirometero ibihumbi bitatu noneho yava aha ngaha akongera agakora ibindi birometero byo kujya muri Guinea. Impamvu ya mbere iki kinyamakuru BBC kibona ni uko ingabo z'u Rwanda zigiye kujya muri Benin aha ngaha ngira ngo mukanya nahoze imbereka ku binyamakuru byose byo byibanzeho aravuga rero ati muri Kanama mu kwezi kwa munani 2016 ubwo yasuraga u Rwanda Perezida Patrice Talon wa Benin yavuze ko yemera ibyagezweho n'ubutegetsi bwa mugenzi we Kagame ndetse yifuza ko Benin hari ibyo yareberaho ibintu byayo ni nyine uriya umuvugizi wa leta avuga ngo ntabwo bayavuze ariko murabona ko n'iki kinyamakuru kibisubiyemo. Hanyuma baravuga ngo muri Nzeri mu kwezi kwa cyenda 2016 kompanyi ya leta yashyize itangiza ingendo zijya i Cotonou na Abidjan. Ni ukuvuga ko rero Air Rwanda yahise ijyana abantu muri za Cotonou na Abidjan nabyo turi burebe ko ntawe ukikera buriya. Hanyuma mu muhate wo gushyiraho indangamuntu zibitsa amakuru yose yabanyirayo mu buryo bw'ikoranabuhanga muri Gashyantare mu kwezi kwa kabiri uyu mwaka Patrice Talon yagize umunyarwanda Pascal Nyamurinda umukuru w'igihugu cya Benin gishinzwe indangamuntu. Nyamurinda yarayoboye ikigo nk'iki mu Rwanda. Ikintu kirimo kindi gitangaje ngo ikinyamakuru Jeune Afrique kivuga ko mu ruzinduko rwa Kagame muri Benin hazatangizwa kompanyi y'indege yitwa Benin Airlines. Iyo leta y'iki gihugu izaba ifitemo imigabane 51 naho u Rwanda rukagiramo imigabane 49. Ahangaha ngira ngo matinde gatoya muzi ko Air Rwanda yarananiranye ihoriko rihomba ndetse babuze n'amafaranga yo kugura indege kugira ngo zijye zitwara abantu. Yewe ni kompanyi imeze nabi cyane. Kubera ko imeze nabi cyane u Rwanda rwaragiye rusa naho rwigurishije Qatar. Qatar ubungubu ifitemo imigabane myinshi niyo usanga irimo isa naho yaguze Air Rwanda. Ntabwo rero byakumvikana ko u Rwanda rwajya kugura imigabane mu yindi kompanyi y'indege niyo yarayinaniye. Ubu ngubu murumva rero byawe ndivuga ni Kagame ameze nk'umukomisiyoneri. Ni ukuvuga ko aya mafaranga Kagame agiye gutanga hariya murumva haturuka. Nkeka ko Qatar igomba kuba n'ubundi biri inyuma kuko murumva ko bishotekanye. Nta kuntu u Rwanda rudafite amafaranga yo kugira ngo kompanyi yarwo itere imbere rwajya kugura indi kompanyi. Murumva ko harimo itsimbizi ariko muzabitekerezaho. Njye niko mbyumva Qatar niyo iri inyuma y'ibi bintu cyangwa se ikindi gihugu gifite amafaranga kikavuga kitereka tunyure hariya turebe ko Kagame ubwo yisanga hariya yadufatirayo iriya migabane 49 ni myinshi ku ikompanyi y'indege kuko muzi ko kugura indege birahenda cyane. Ibi ni bya bindi nyine mu mwaka ushize kandi byavuzwe ko Benin yaba yifuza kuzana ingabo z'u Rwanda kuyifasha kurwanya inyeshyamba z'abahezanguni zihitira Isilamu zitera amajyaruguru y'iki gihugu zivuye muri Burkina Faso. Ahangaha naho ndagira ngo mbatindeho. Ibi bintu mwabonye ku binyamakuru aribyo bitindaho bivuga ko u Rwanda rufite ubunararibonye bwo kurwanya ibyihebe by'abayisilamu. Ariko nabyo umuntu ashatse yabyibazaho. U Rwanda ubunararibonye bwo kurwanya bariya abayisilamu rubukura he? Ubwo bunararibonye u Rwanda rubukura he? Namwe nimutekereze ko bariya biriya byihebe by'abayisilamu igihugu bibasiye kugira ngo kizatoke ni ibintu bikomeye cyane. Mwabonye ko cyahanuye indege z'Abanyamerika kigatwika iriya miturirwa ibiri. Mwabonye ko cyateye hano mu Bubiligi yewe gitera ku kibuga gishyiramo ibibombe gitera muri za metro mu Bufaransa cyayogoje umujyi wa Nice n'ubu ngubu ahantu hose baragenda bagatera muri Siriya igihugu cyarasenyutse kubera bo. Ntabwo rero ni abantu b'abarwanyi kugira ngo uvuge ngo u Rwanda ni urwo bashobora. Murumva ko harimo ikintu gihishe ntazi ndacyagitohoza ariko mfite igisubizo ntababwiye nonaha. Ntabwo rero u Rwanda rwanya abayisilamu ntabwo rwabishobora nta n'ingufu rubufitiye. Ni uko hari irindi tekinika ryinshi inyuma ariko byose mugomba kubyumva muri iriya ntambara y'ubutita hagati y'ibi bihugu byampatse ibihugu. Ni ukuvuga ko
nkariya muri Benin tubone ko ari igihugu gikize gifite n'ubutaka bukize cyane ndetse n'amoyo y'agaciro noneho mukabyumva no muri ya ntambara iri hagati y'Abanyamerika n'Abarusiya kubera ko Abarusiya ubu ngubu mwabonye ko ahantu hose barimo bari batangatanga bashaka kugira ngo aribo bafata igice kinini cya Afurika cyane cyane ko bakomeje guhezwamo niyo mpamvu ngo bafata aho Ufaransa bwahoze bwarakoronije hari ari muri Burkina Faso murabona ko ibi byihebe birimo biratera muri Burkina Faso nukuva ku Rwanda rugiye gutangira ku mupaka ni nko kuvuga bati Burkina Faso imaze kwirukana abafaransa none mwabanyarwanda mwe ni mugende mutangire hafi muturebere uko biragenda ibyo nuko uyu muntu afata muri uwo mujyo nimugire ngo Rwanda nta mafaranga rufite mwumvise ko invesi ubu bitiga ndetse turi bibone ko n'ubukungu bumeze nabi ntabwo rero Rwanda ubu ngubu rwanda amafaranga yo kujyana ingabo muri Benin nuko hari umuntu uzariha ayo mafaranga yo kujyana izo ngabo ndetse akanabahemba ariko murumva aho bishya bishyira niba Burkina Faso bagomba kuyigenzura hagomba kugira umuntu uyigenzurira hafi hariya kugira ngo Abarusiya badakomeza kwigaragambya kwidegembya hariya ibyo kandi tubihera no muri kiriya gihugu cya Centrafrique babonye ko Abarusiya ubu ngubu barimo barakomeye ariko bagize batya bati u Rwanda namwe nimujyeyo ku buryo bafite ingabo z'ibice bibiri ingabo zimwe zazanwe na perezida wa Centrafrique n'izindi zikora mu zibungabunga amahoro zirangajwe imbere na ONU ikindi nacyo cyagaragaye muri uruzinduko rwa perezida Kagame muri Benin nuko perezida Kagame yahuye n'urubyiruko noneho atanga ikiganiro bamubaza n'ibibazo uwo rero tubisoma muri ikinyamakuru Actualité CD kiravuga ngo Kagame yavuze ko Congo ifite ubutaka bw'u Rwanda akaba aricyo gisobanura iriya ntambara iri mu burasirazuba bwa Congo ibi ngibi byagarutsweho cyane n'ibinyamakuru byinshi amaze kuvuga ariya magambo rero murabona ko Patrick Muyaya wa muvugizi wa guverinoma ya Congo arimo aravuga ati Kagame arimo aragoreka amateka ati ibintu yavuze hariya ni ikindi kintu cy'agasomborotso yazanye yateye kuri Congo aravuga ati ibyo avuga ntabwo ari byo bitumye hariya mu burasirazuba bwa Congo haba umutekano muke aravuga ati Kagame igitera umutekano muke nuko atavuga ko ati ntabwo avuga ko ari we waremye RCD Goma iriya y'abanyarugabo na ba Ruberwa n'abandi bose akagira CNDP y'abankunda akagira M23 yabaye ya ntaganda n'ubu ikaba yari amakenga ati ibyo ngibyo ntagomba kubyibagirwa ati igihugu cyacu tuzakomeza tukirengere kugeza ku munota wanyu Perezida Kagame yaramaze kuvuga ibyo ngibyo uyu Professor Legends aravuga ati nta butaka buba hariya muri Kivu bwigeze bw'u Rwanda ku ngoma y'abanyiginya igihe kirekire ati ibyo ngibyo Kagame aravuga bihabanye n'ukuri uyu munyamakuru Peter Verlinden wahoze kuri VRT aravuga ati niyo mu mateka ubutaka bumwe bwaba bwarabaye ubw'ikindi gihugu ntabwo bivuga ko icyo gihugu kigomba gutera ikindi kikacuza intambara ituma abantu barenga miliyoni bava mu byabo bakabimunzi mu gihugu cyabo hakaba n'amagana n'amagana y'abantu bapfa ati ibi bimeze nk'igihe Hitler yavugaga ngo aratera Autriche bivuga ko Hitler yateye Autriche avuga ati hariya hari Abadage abantu bo muri Autriche bavuga Ikidage ngomba guterayo nka kigiri cya nibyo rero nawe arimo aravuga bati arakora nk'ibyo Hitler yakoze ni gashoza ntambara rero benshi barabarerekana ko intambara zo zabaye mu isi ari iriya myumvire ya Kagame yaziteye Hitler ajya guteza intambara Garmanye Nazi nuko yaragiye afata ibihugu byari bituwe n'abitwa les Sudetes afata Czechoslovakie ndetse ajya no muri Pologne avuga ngo arashaka espace vital icyo gihe espace vital byari ibintu nyine nko kuvuga ati ahantu hose hatuye umuntu uvuga Ikidage ndashaka kuhajya Perezida Kagame rero nawe ntibyarimo n'ibintu rero bikomeye cyane intambara zigacyahari nk'uko mubibona ikindi kivuga kuri uruzinduko rwa Kagame muri Benin nuko bavuga ko Patrice Talon yahise avuga ko azaza mu Rwanda uruzinduko rwa Perezida Kagame nirurangira nawe rero ngo azahita yihutira kugaruka mu Rwanda iki ni ikinyamakuru Benin Web TV kibivuga tukire rero kuri uruzinduko rwa Kagame muri Benin ikinyamakuru bitavuze nuko muri Benin hariyo za mfungwa zavuye Arusha
zira mfungwa zavuye Arusha zaciwe imanza ziriyo ku bwinshi kuko burya muzabirebe Kagame ntagenzwa na kamwe niyo mpamvu mwumvise ngo muri Benin bazasinya n'amasezerano y'umutekano murumva rero aho bishya bishyira nta kindi bishobora kuba bihishe uretse gushaka kwibasira zira mfungwa kandi ziracyariyo nyinshi nababwira ko hafungiyeho nka General Bizimungu Augustin hafungiyeho Major Ntabakuze hafungiyeho Capitaine Nizeyimana hafungiyeho Lieutenant Hategekimana de France hafungiyeho Kajeri Juvenal hafungiyeho Abese Romba hafungiyeho Nchamihigo Simeo hafungiyeho Ngeze Hasani hafungiyeho Gatete Jean Baptiste hafungiyeho Ntawukuriryayo Dominique Semanza Laurent Nzabonimana Calixte Musemaro Fred murumva rero Kagame nta kuntu muri bira byose kubona yitsitsa hariya nimukeke ko ibyo ngibyo nabyo bitari kuri gahunda ye birabibya rero ntibiba amaraso nkuko cya kinyogote cyabivuze Kagame rero yagombye kuba yarageze muri Guinée Conakry ejo ariko urwo ruzinduko rwe ngo yarasubitse akaba rero ari bugere muri Guinée Conakry uyu munsi kuwa mbere muri ruzinduko muri Guinée Conakry nabyo ndagira ngo tugire icyo tubivugaho kuko Conakry ni igihugu gikize cyane gifite amabuye y'agaciro gifite ibintu byose kandi ni igihugu aho perezida Alpha Condé wari ugitegetse imyaka n'imyaka agahindura n'itegeko nshinga kugira ngo agume ku butegetsi yari inshuti ya Kagame ariko yari yarakuweho n'umusirikare vuba ahangaha ibyo by'uruzinduko muri Guinée rero n'ubundi tugaruka kuri ya nkuru ya BBC iravuga ngo gufatanya n'u Rwanda mu mabuye y'agaciro aha rero iki kinyamakuru cya BBC nigeze kubasobanura mu kanya kirongera kikava n'uruzinduko rwa Kagame muri Guinée Conakry cyo ruhatse baravuga ngo mu gihe umuturanyi wayo Guinée-Bissau umwaka ushize yasinya amasezerano y'ubufatanye n'u Rwanda mu bucuruzi uburezi ubukerarugendo no kubungabunga ibidukikije ngo Guinée ya Conakry nayo ubungubu irasa nishaka gufatanya n'u Rwanda ngo Guinée ni igihugu gifite ibirombe byinshi bya bauxite n'ubutare kurusha ibindi ngo gicukura kandi zahabu na diamant ngo ni igihugu gifite amahirwe yo kuba cyaba kimwe mu bikize cyane muri Afurika nk'uko bivugwa n'ibiro bya Amerika bigenzura imibereho y'ubutaka imiterere y'ubutaka murumva rero ahantu hose hari amabuye y'agaciro nababwiye ko ku kintu cyitwa ifaranga ntimuzabashaka hanyuma iki kinyamakuru kidakomeza ngo ariko ngo ni igihugu gikennye kandi cyamunzwe na ruswa Alpha Condé wagitegetse kuva mu 2010 yahiritswe amaze gutsindira manda ya gatatu atari yemerewe mbere ngo yakuweho na Colonel Mamadou Doumbouya mu 2021 ubu ubutegetsi bw'inzi wa cyuho nibwo buriho rero baravuga ngo abasesenguzi bavuga ko Colonel Doumbouya watumiye Kagame kumusura akeneye kubaka inshuti mu gihe arimo no kwiga kuko bizagenda mu mpera y'inzi wa cyuho arimo izarangira mu kwezi kwa 12 mu 2024 nibyo kandi baravuga ko ibiro bya perezida wa Guinea ngo biravuga ko mu ruzinduko Kagame Conakry kuva ku cyumweru kugeza ku wa mbere ku cya 27 z'uyu mwaka wa Mata ngo ibihugu byombi bizumvikana ku bufatanye mu bitandukanye birimo ubukungu umutekano ubuhinzi amabuye y'agaciro n'umuco reka turebe rero nyuma y'uruzinduko rwa perezida Kagame muri Benin no muri Guinée reka turebe andi makuru reka duhere ku bukungu bw'u Rwanda nabwo bwifashe nabi ibinyamakuru byatangiye kubivuga ubukungu bw'u Rwanda iyo mvuga ko utangiye kumera nabi tubona muri iki kinyamakuru cyitwa Fitch Ratings Fitch Ratings rero ni Fitch ni cya kigo mpuzamahanga kigenda cyerekana ubukungu bw'ibihugu uko bugenda bumanuka buzamuka kigasa nk'igitanga amanota iki kigo Fitch rero kiremeza ku Rwanda rugeze kuri B plus ni ukuvuga ko murumva cyavuye kuri A kiva kuri A plus kiragenda kigera kuri A negative kiragenda ubu rero barimo baravuga bati kigeze kuri B kiragenda gisa naho gisubira inyuma iyi ni inkuru yanditswe ku tariki 14 uyu mwaka mu kwezi kwa kane ejo bundi uyu mwaka iyi ni inkuru ndende ivuga nyine ko u Rwanda rufite ibibazo cyane cyane ariko iyo nkuru tuyibona no muri ikinyamakuru cyitwa Financial Africa
kiravuga ngo notation B plus et perspective négative pour Rwanda. Ni kuvuga bati amanota Rwanda rwabonye rwasubiye inyuma rwavuye kuri A rugera kuri B. Murumva ni nko kuva ku mwanya wa gatatu cyangwa ukajya kuwa kane cyangwa se ukajya kuwa gatanu ku mwanya wa gatanu ukajya kuwa gatandatu. Mbese urumva no gusubira inyuma n'ibyo bashaka kuvuga hano. Ni inkuru rero yanditswe ku itariki 15 ejo bundi. Iki kinyamakuru kiravuga iki? Kiravuga ko Fitch Ratings cyangwa ikigo nyine gitanga amanota mu byerekeye ubukungu cyemeje ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa kane 2023 ko amanota y'u Rwanda arimo asubira inyuma, ndetse ko mu gihe kirekire amafaranga akomeye mpuzamahanga icyo biza ya dovize z'u Rwanda azagenda agabanuka akagenda akendera. Murumva ko ubukungu bw'u Rwanda bumeze nabi. Buriya se byasobanurwa n'iki? Byasobanurwa ikintu cya hafi cyabisobanura n'uko u Rwanda rwakomeje kuvuga ko rukize ariko ubukire bwarwo nari mubuye agaciro ya Kongo bakomeza kugurisha ni bya bindi. Hari umunyekongo inshuti yanjye wo muri Kivu hari yumbwira ati bari abantu babibaho aho basarura aho batabibye, bakomeje gusarura aho batabibye. Ubu ngubu rero ni ukuvuga ko kubera iriya ntambara iri muri Kongo ntabwo barimo amabuye ahita nk'uko babyifuzaga, no kuvuga ko bafite ibibazo bikomeye cyane mu bukungu. Nibyo ibigo mpuzamahanga birimo bivuga biti u Rwanda rurimo rurafendegera, rurimo rurasubira inyuma. Ni ikintu rero gikomeye cyane. Intambara nikomeza u Rwanda rurakomeza ubukungu bwarwo, kandi kuko byaragaragaye nababwiye ibiciro byazamutse, mbabwira ko bafunze za universite, ndetse amakuru nabonye nuko hari n'abakozi batinda guhembwa ubungubu wa leta kubera ko amafaranga nyine yangengo ya leta y'imari idafite ireme. Ibyo byose rero birakurikira iriya ntambara, ndetse mwumvise abantu rimwe na rimwe bakoreraga leta y'u Rwanda mu gucuruza mu by'agaciro bamwe batawe muri yombi. Mwumvise witwa Edouard Mwangacucu niwe wari ufite ibintu bya yamu y'agaciro ya Kurtan, niwe wari igihangange hariya. Murumva kandi yarashodekeye kuri ya mutwa 23 n'u Rwanda. Mbese basa naho babakomye mu nkokora aho amabuye y'agaciro anyuzwaga henshi. Ubungubu hagomba kuba harafunze akaba arizo ngorane biriya bigo rero mpuzamahanga bivuga. Mu nkuru rero yasohotse muri iki gitondo, Victoire Ingabire aravuga ati amasezerano u Rwanda rwasinyanye n'Ubwongereza ntabwo ubona asobanutse, ndetse nta n'icyo azamarira impande zombi. Ati umuntu ukuriye abatavuga rumwe n'ubutegetsi niko yavuze. Yavuze ati Victoire Ingabire ngo yavuze ngo ntabwo tuzabonera akazi cyangwa ibyumba bihagije bariya zira munzi zizava mu Bwongereza. Iyi ni inkuru yasohotse muri yasohotse ejo kuri 16 z'ukwezi kwa kane mu kinyamakuru nyine nk'uko mubibona cyitwa The Times. Iyi nkuru kandi yerekeye impunzi, ikinyamakuru cyitwa Mirror cy'Abongereza. Victoire Ingabire yarongeye agaruka kuri icyo kibazo cy'impunzi zizava mu Bwongereza ziza mu Rwanda. Muri iki kinyamakuru Mirror rero Victoire Ingabire aravuga ati ikinyamakuru cyaravuze ngo umupolitisiye w'umunyarwanda yavuze ko igihugu cy'u Rwanda nta mutekano urimo ku mpunzi zizava mu Bwongereza. Aravuga ati Victoire Ingabire Umuhoza yavuze ko hari ubushomeri abantu badafite akazi ku bintu byo hejuru cyane. Ati ku buryo ati ikindi cya kabiri kandi hano umuntu yagerageje kuvuga ibitagenda agakora nk'imyigaragambyo bamutwara intambike. Ati niyo mpamvu rero iriya proje y'Abongereza yo kuzana impunzi mu Rwanda ati nubwo yarase ati ariko ntabyo izamara. Mbese baravuga ko ari proje itagombye kubaho. Muribuka ko aravuga ati abantu bigaragambya bahita babatwara intambike. Muribuka ko impunzi za Kiziba bazirashemo abarenga 10, kandi iyo dosiye ntabwo yigeze ikurikiranwa. Abapolisi babarashe ntacyo babatwaye, kandi murumva impunzi icyo gihe zarigaragambyaga zisabangira ngo ko babongerera iposho ryo kurya barazirasa nta ntwaro zifite. Iyi rero ni inkuru yasohotse uyu munsi kuri 17 z'ukwezi kwa kane. Victoire Ingabire wo muramubona niwe uyu munyamakuru yitwa Dave Burka
niwe waje wakoze inkuru. Indi nkuru yavuzwe muri icyo cyumweru ku itariki ya 13 ni inkuru ivuga ko umunyamategeko arashinja kiriya kigo cya Ribu kiriya gishinzwe nyine iby'iperereza ku bintu by'ibyaha, aravuga ko icyo kigo gikora ibintu binyuranyije n'amategeko ndetse gikora ibintu bidahuye n'itegeko nshinga bihabanye n'itegeko nshinga. Uwo munyamategeko rero ngo yitwa Edward Murindwa, akaba ari inkuru yatangajwe muri New Times n'ikinyamakuru cyo mu Rwanda, ariko murabona ko ibinyamakuru byayihisemo kuyitangaza nk'ikindi kinyamakuru All African. New Times rero iyo nkuru ya New Times ngiyi aravuga ngo umunyamategeko yandikiye urukiko mpuza yandikiye urukiko rw'ikirenga avuga ko RIB ikora ibintu binyuranyije n'amategeko. Murabona ibiro byayo ngibi. Mu magambo make uwo munyamategeko aravuga iki? Reka tubisome muri iki kinyamakuru Rwanda Tribune. Ngo Maitre Murangwa yasabye urukiko kwambura RIB zimwe mu nshingano yari ifite. Munyamategeko Maitre Murangwa Edward yareze Leta y'u Rwanda avuga ko RIB yahawe ububasha bw'umurengera, kandi koko nibyo. Reka turebe ubwo bubasha bw'umurengera ni ubuhe. Ngo Maitre Murangwa avuga ko uburenganzira bw'umuntu ari ntavogerwa, bityo RIB yagombye kujya gusaka ahantu ibanje kubinyuza mu rukiko umucamanza akabyemeza. Ibi ni by'ubundi mu bihugu birimo amategeko niko bigenda, ntabwo ushobora kujya gusaka ahantu urukiko rutaguhaye icyangombwa cyo kugira ngo ujye gusaka. Iyi nkuru y'ambasaderi wo muri Lesotho nigeze kuyibabwira mu kiganiro nakoze ejo cyahise, mbabwira ko uyu mu ambasaderi w'Abanyamerika yavuze ko atumiye abantu kwerekana filime ya Rusesabagina. Icyo gihe rero muziko Kigali yavuze ko harimo agasuzuguro n'abasomeye inyandiko yo mu gihe, ariko nageze aho ndacukumbura nsanga bimwe nababwiraga nti Kagame ahubwo yaragiye ajya no kureba iyi filime ndetse avugana n'umugabo wayikoze. Nageze aho mbona inyandiko yo y'icyo gihe, reka nze nyibasangize iyo nkuru. Rero tuyibona muri kinyamakuru cyitwa Foreign Policy. Murayibona Paul Kagame ko yagiye akajya mu kureba iriya filime ya Hotel Rwanda mbere nyine ko bavuga ko iyo filime atari. Muramubona yicaranye n'umugabo witwa Terry George wahimbye iyo filime, na murabona ko na Jeannette Kagame yari yagiye kureba filime. Aha rero barimo barareba ya filime, murabona ko Kagame nyine yayirangariye, harimo n'abategetsi bose. Aha rero nyine ni bya bindi bavuga, nababwiye ko byatangiye kutogera ari uko Paul Rusesabagina atangiye kuvuga ati Kagame yica uburenganzira bw'ikiremwamuntu, ahonya uburenganzira bw'abaturage. Niho byatangiye kuzamo urwasereha, naho ubundi filime yarayirebye rwose, ahubwo ashyikirana n'uwayihimbye. Maze rero mwese abakunda gukurikira Radio Inkingi ndabashimiye. Reka turekere aha, tuzakomeza kuwa mbere utaha ngaho. Mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.